Reka tubasuze kandi tubifuze kugira ibihe byiza aho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Uyu munsi nkuko twakomeje kugenda tubibabwira, turi hano mu karere ka Rubavu, ni kuri Eglise Mère. Twagiye mu gikorwa navuga gitangaje. Tumwibuke neza ko turi muri One Voice 27. Aha ni uburyo itorero ryashizeho ry'uko buri wese agomba kuvuga ubutumwa bwiza ariko kandi abikoze kubwe. One Voice muri TMI twari dufite insanganyamatsiko ya twese hamwe mu murimo w'ivuga butumwa, twese twagombaga kugenda, ariko uyu munsi wa none ni One Voice, ijwi ryawe rimwe ryonyine rikagera ku bantu benshi. Ni igikorwa cyatangiye ndetse kizashyirwa ku musozo mu kwezi kwa 9 2027. Aha turaza kuganira n'abantu benshi batandukanye, by'umwihariko tugiye kuganira na Munyaneza. Uyu ni umwe mu bayobozi ba korali abategereje. Ni korali yateguye amavuna, ni korali yateguye One, iyi mu by'ukuri yashize mu bikorwa One Voice 27. Ni igikorwa muyobozi mwatekereje mute? Muratangira mutwibwira. Nitwa Munyaneza Pierre, nkuko turi kubwira abakurikirana Kwiringira TV, nk'abandi umuyobozi wa korali abategereje. Mu by'ukuri rero igikorwa cy'amavuna twakoze tubimazemo igihe, n'ubwa kabiri dukoze amavuna. Ubwa mbere twari turi kumwe n'umubwiriza Bahati Press wakora ku ijwi ry'ibyiringiro. Ubu ngubu tukaba turangije amavuna yarayobowe na Habarurema Valens. Ni igikorwa cyagenze neza ndetse cyagenze neza kurusha uko twabitekerezaga. Icyo dushize imbere cyangwa ikidushiraje inshinga uyu munsi wa none ni ukuvuga amashimwe y'Imana yadukoreye. Mu by'ukuri iyo umugore atwite akabyara akaruhuka, akanweka karimo izina rimwe cyangwa se amagambo amwe yo kuvuga ngo Imana ishimwe yarakoze. Murakoze cyane. Munyaneza, ni turi mu bihe bya One Voice 27. Ni ijwi rimwe muri 2027. Mutegura amavuna, hari icyo mwabitekerejeho? Twarabitekereje. One Voice 2027 twavugaga ko korali abategereje tuziha intego y'abizera 100 basha bagomba kubatizwa. Yego, mwebwe mu mubare mureba abaririmbyi bangahe? Turabarimbyi 40. Urumva ko buri muntu yagomba kuzana abaririmbyi 2, tukarenga ijwi rimwe ahubwo tukaba amajwi 2. Yego. Ubwo rero One Voice 2027 twebwe tukaba twarayitangiye kandi tukaba tuyitangiye neza, kandi twizera ko tuzanakomeza gutegura ibindi bikorwa berehereza abantu kuri Kristo. Munyaneza, amakorali amenshi yahari ibikorwa biyaranga ni ibitaramo, nuko bafite indirimbo. Nk'umuyobozi kuki mutafokasinze cyangwa ngo mutekereze ku bitaramo cyangwa ku ndirimbo nk'uko andi makorali bigenza menshi, ahubwo mukavuga reka imbaraga zacu zose? Ngira ngo hari nk'uko turagenda tubibereka, tubasha kubibereka mu mashusho twagiye dufata, n'ivuna ryabatwaye amafaranga ari hejuru ya miliyoni 2. Miliyoni 2 harimo indirimbo nyinshi. Kuki mutatekereje mu kuba mwakoresha imbaraga nyinshi mu gushyira ibihangano kuri YouTube ubwo mukuba ngo reka dutekereze kwivuna? Murakoze cyane. Ndagira ngo nibutse abantu b'abaririmbyi bagenzi banjye, mbabwire ko yaba izo ndirimbo yaba ibyo bikorwa byose dutegura n'ubundi ni birehereza abantu kuri Kristo. Yego. Rero kuba twategura amavuna nka korali abategereje cyangwa nka korali ni ibintu twebwe bidutera ishema. Noneho iyo nk'ubu batubwiye bati muzabatirisha abantu 100 tukabageraho, nabwo bidutera ishema, ndetse ni ishema ku itorero, ni ishema kuri Firidi, ndetse ni ishema ku itorero ry'Abadiventiste muri rusange, kuko nk'uko natangiye mbikubwira twari dufite ibibazo by'amafaranga muri rivuna, ariko Uwiteka yagiye yigaragaza hamwe no gufatanya n'abizera n'abandi bantu bashaka kudutera inkunga. Hari abantu bagiye bamamagara ba Cyangugu, ab'i Kigali, bakambwira bati turabakurikiye online, nimero yanyu ni iyihe, bakadutera inkunga. Ariko ibyo byose ni Imana yabikoraga, ni Imana. Nuvuga ngo twihaye intego, twari tumeze nk'umugore utwite. Yego. Iyo umugore atwite rero iyo aruhutse aravuga ngo Imana ishimwe, bya bindi byamubabazaga, ibyamurushaga byose arabyibagirwa. Mu by'ukuri irivuna ryaratuvunye, twabyukaga igitondo, ikigoroba twabaga duhari, twaba turi kumwe n'umubwiriza, nta muntu waryamaga. Ngira ngo rimwe nigeze njya no ku kazi ndasinzira, akazi karananira, ariko ubwo mfashwa n'Imana bishoje amahoro, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Yego. Munyaneza, ibikorwa biri imbere korali abategereje, ngira ngo hari ku batabibuka,
ni bamwe baringe ngo mbese mu isaha y'ibigera indirimbo yanjye kiwiheba mbese mu isaha y'ibigeragezo kuki wiheba ukaherana ubura ibyiringiro umutima wawe ugasarwa n'amariganya ukibagirwa ko ufite uwagutabara umubyeyi yakwibagirwa umwana we yabyaye akamusiga rwose. ni indirimbo yanjye abadukurikiye muze kujya kuri YouTube yitwa kuki wiheba. Usibye ibikorwa tumaze kubona igikorwa cy'amavuna ni bihe bindi bikorwa biri imbere ahangaha dutegereje? By'ukuri dufite gahunda nziza ziri imbere, dufite gahunda yo kujya gusura ku bitaro, dufite gahunda yo kujya gusura kuri gereza, dufite izindi byitwa amagororero, dufite gahunda yo kujya mu igororero, dufite indirimbo nziza nyinshi, icyo tubura ni ubushobozi. Indirimbo zirahari, Imana izabutanga, mubibona buri kwezi turugushaho indirimbo nshya kuri video kuri YouTube. Ni ukuri kw'Imana, Imana irimo iradufasha, irimo iradukorera ibikomeye, natwe ntabwo ari twe ahubwo ni Imana iri kwikorera umurimo. Muyobozi, reka tugushimire cyane, tukomeze tugane n'abandi baririmbyi. Ngira ngo hari reka twakire umwe mu baririmbyi ba Joylight niko yavuye i Kigali, batubwira amarangamutima, baduhe ku marangamutima yuko nabo hari ibyo babonye, ni bakuru kuri mwebwe, ariko kandi hari ibyo bashobora kubigiraho. Murakoze cyane. Ndagusuje cyane, ndacyari kumwe na Aristos. Umeze neza? Twavuye i Kigali tuza i Rubavu. Ni Rubavu wabonye ute nk'umuntu umenyereye i Kigali ariko wabonye ku mazi ibiki n'ibiki? Ni Rubavu wabonye ute? Ntabwo ari inshuro ya mbere magera, ariko uyu munsi bafite ikirere cyiza cyatanze agahenge ukurikije n'indi minsi yagiye magera. Abandi habaga hakonje, hari imvura, ariko urabona ko Uwiteka yatanze agacyo. Yego, Joylight mumeze mute? Turashima Imana. Twasuye korali abategereje, ni korali mwari muzi cyangwa mwayimenye kuko batumiye? Ni ukuvuga ninjye wabatanzemo pase. Yego. Ntabwo twabyibagirwa. Yego. Urumva komunikasiyo yawe na perezida wacu na perezida wabo byabaye umurunga uduhuza. Yego. Niyo mpamvu twisanze hano. Kandi ni byiza kuko umurimo w'Imana tubereho kugira ngo dufashanye. Yego. Uri umuririmbyi, ni korali ubona ute mu myaka iri imbere ukurikije ibikorwa iri gukora? Nkurikije ibyo nabonye n'ibikorwa irimo gukora, nabonye ari korali ifite muvoma nziza mu bijyanye n'iyobokamana, cyane ko buriya ni korali nkeya arabizi no mu mujyi wa Kigali ushobora gutegura amavuna y'ibyumweru 2 n'amatente. Twabonye hari uburyo tente zihenda, yego, n'imyiteguro wabonye uko imeze ndetse n'umusaruro byatanze cyane. Wabonye umubare w'abantu benshi, abantu 114 hafi aho. Yego, urumva ni ikintu, ni performance nziza kuri korali, mbese ni ikintu cyiza cyo kubashimira, ahubwo tugasaba Imana kugira ngo ibakomeze muri uwo mujyi, kuko ni ikintu cyiza cyo kuriteninga kitari gutaka. Yego, birashoboka ko korali ishobora kugira hit imwe cyangwa ebyiri. Navuga ko nko kuri korali abategereje hit yabo ni indirimbo yabo yitwa kuki wiheba, sinzi niba uyizi. Bisaba izihe mbaraga kugira ngo korali indirimbo zabo cyangwa zanyu zakomeza kumvwa n'abantu benshi? Muri rusange ni ikibazo cyiza ubajije, ariko dukwiye gufataho isomo, kuko nawe urabizi ikintu bita consistency, guhozaho. Yego. Niba uyu munsi utanze ikintu cyiza, biba byiza ko nyine utanga n'ikindi kigikurikira vuba, udatinze, udakererewe. Yego. Iki kintu ni ikintu cy'agaciro amakora dukwiye kwitaho. Yego. Hari igihe uyu munsi usanga wenda, reka ntange urugero kuri korali ndimbamo, uyu munsi twasohoye indirimbo ariko tukazongera gutanga indi ndirimbo mu gihe kingana n'amezi 5. Yego. Urumva icyo gihe abantu bamaze kukwibagirwa. Yego. Ariko nibura ufashe nibura schedule mu mwaka uvuga uti buri kwezi nzajya nsuramo indirimbo. Ari nacyo abategereje bafite muri no minsi. Yego, ari nacyo abategereje bafite muri iyi minsi. Bituma performance ya korali izamuka cyane. Ni Joylight muhagaze mute muri no minsi? Duherukana muri kwiziza isabukuru y'imyaka ni 20. Ndabyibuka ubwo twari muri press conference, hari ibyo mwari muri kutubwira ko mufite imbere. Uyu munsi wa none bigeze hehe? Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi turimo gutegura igitaramo ariko kizafata igihe kingana n'imyaka 2. Muri iyo myaka 2 rero uyu mwaka nawe urimo. Yego. Uyu mwaka nta gitaramo, ubwo ni mu mpera z'umwaka 2027. Yego. Ariko bitavuze ko tuzaba dutuje ducecetse, Yego. cyane ko turimo gutegura indirimbo
zo gushyira ku mbuga zacu ku ma platform yacu ku ma YouTube barabizi ko twitwa Joylight Family Choir Kicukiro Instagram nuko izi platform zose zishoboka dukoresha yego rero turimo gutegura indirimbo nziza cyane muri iyo myaka 2 ariko zishyira gutegura igitaramo kizaba gifite nanone ubusobanuro buhambaye mu mpera z'umwaka wa 2024 ndakeka wenda ntago najya muri deep cyane abayobozi bo ndabizi ko mufite ni communication mufite uburyo kimuzabiganiraho bakanabigeza ku badukurikira yego bera imboni bagenzi bawe twari tugira ngo dukomoze no tumenye n'amakuru ari muri Joylight bera imboni bagenzi bawe abantu 114 basobanuye iki nkuru muririmbyi uzi kubwiriza icyo bisaba uzi kuva mu rugo ujya mu rugo kurundi ujya gushaka y'umuntu uzi icyo bisaba kugira ngo kuri ari abantu 40 nabarenga ibona abantu 100 ni ikintu gisobanuye iki nko kumbaraga nko uko byumva ni ikintu kidasanzwe n'ibyo nakubwiye ariko nanone bigaragaza ko ibyo bakora bifite izindi mbaraga ziberekeje yego muri ibyo dukora byose ushobora kubikora nk'umuririmbyi w'umuhanga yego ariko bidaherekejwe n'imbaraga y'Imana bishobora kutagira umusaruro eda n'imyitwarire yego n'imyitwarire ikigaragara rero nuko ibyo twabonye uyu munsi kuri iki gitaramo cyabo cyo gusoza no mavuna amaze ibyumweru 2 ni ikintu kigaragaza ko imiteguro yabo byari biri kumwe n'amasengesho menshi cyane kandi Imana yumvishe gusenga kwabo ari nabyo twabonye umusaruro w'abantu 100 barenga urumva kandi abo bantu n'umusaruro mwiza ku itorero ryacu by'umwihariko urabizi ko ntago kugira ngo nibura urokore n'umuntu umwe muri iyi sureba bimeze gutya harimo bya bintu ubuzimba amaze iminsi bahagaritse ariko birabyo biraza gutuma bagaruka yego ni ibintu bitoroshye kandi urumva ko bashyizemo imbaraga nyinshi cyane abonyemo harimo abakiri bato abakuze urumva ni ingeri zose rero ni ukuvuga ngo ni ikintu kidasanzwe by'umwihariko kuri bo no ku itorero by'umwihariko ni iyihe mpumeko Joylight ivanye ubwo turi kuganira nkawe ariko nk'umuririmbyi wa Joylight ukurikije ni nk'iyihe mpumeko wavuga uti mpagurukanye Rubavu ngiye kuyisangiza abarimbyi bagenzi banjye bari abari i Kigali abo Joylight ndirimbamo ndetse n'abandi tuzajya tuganira ni iyihe mpumeko byibuza wakuye hano i Rubavu by'umwihariko hano kuri Eglise Mère twatumena kuri abategereje tugiye gusangiza bagenzi bacu bari hirya no hino i Kigali n'ahandi ikintu cya mbere nabonye kidasanzwe nuko abantu ba hano baritabira yego icyo ni cya mbere icya kabiri ni ukuvuga ngo ibyo bakora barabizi tuvuye ku ruhande rwa korali yadutumiye cyangwa se ku butumire twaje impumeko rero n'isomo nakuye mu rugendo urabizi ko baravuga ngo amakosi yose yego isomo byanze kunze by'ubuzima yego naje gusanga ntabwo korali beshwaho no gusohora indirimbo gusa no kuvuga ubutumwa kandi amakorali menshi usanga tubaye mu buzima bwo kuvuga ngo sohora indirimbo ariko zidafite umusaruro ariko kubyitegereza bafata ubutumwa banyujije mu ndirimbo bakabubyaza umusaruro ni ikintu gikomeye cyane andi makorali dukwiye kwigiraho kuri iyi korali ndakeka wenda ntabwo abantu benshi bayizi ariko bake bayizi bazi ko ifite ibikorwa bihambaye nkatwe twari turi kumwe nabo twabibonye ntabwo dukwiye kwihugiraho cyane ngo duhugire mu gusohora indirimbo cyane ahubwo mu kuvuga ubutumwa cyane ko aricyo kitugenza tukagira abantu turokorera umwami wacu Yesu Kristo icyo nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi nabigiyeho thank you reka ngira iyo si Joylight uri kuririmba ni ibyiringiro ijwi ry'ibyiringiro yaturutse i Nyarubande nayo ni korali reka tugushimire rero ngira ngo hari ibikorwa bitandukanye kuri Ngira TV urabizi ko turi hose kandi turi henshi impamvu yacu niyo kuvuga ubutumwa bwiza ariko ntabwo nasoza tutabashimiye umuhate wanyu yego mbese mudufatiye runini by'umwihariko nk'abaririmbyi urabizi ko ntabwo twakora no murimo Uwiteka Imana yabaduhaye tuzi ko yari ifite umugambi ukomeye kuri twebwe no mpamvu dushimira Imana ko yabahaye impano nk'ingi kugira ngo namwe mubashe kugaragaza iby'amakorali tugenda dukora hirya no hino Uwiteka abahe umugisha nibiba ngombwa tuzasura Joylight ni urugendo ni session tugiye gutangira kujya tugana n'amakorali twari twarabisubitse ariko ni session tugiye kongera kugara tukajya tugana n'amakorali bakatubwira impamvu ibiki n'ibiki byose bakatubwira kugira ngo twongere twaguke kandi dukora umurimo mu buryo butandukanye so reka twishimire cyane udusurize Joylight dusurize Veve mu mita Veve dusurize Jen ntabwo nkimubona ariko arahari ubu arahari yashize twa turi kumwe muri hari ibyo turimo guteka udusurize Asoka reka tubashimire rero Imana ikomeze kuba umugisha reka dukomeze tuganire by'umwihariko n'abandi bagiye batandukanye batubwira ku mpamvu z'uyu munsi impamvu byatunejeje abantu 100 barenga ni benshi
ni benshi. bidasanzwe. So reka tubashimire abakomeje kudukurikira. Ndabasuje nanone tugwaye ikaze cyane, turacyari Rubavu, tugwaye ikaze. Murakoze cyane Kwiringira TV. Amazina yanjye ni Eric Dukuzumuremyi, nkaba mbarizwa muri korali Abategereje, by'umwihariko nkaba nshinzwe itangazamakuru muri korali Itumanaho. Eric duherukana n'uwo musore. Yego. Ndabyibuka nabwo twari dufite twaje tumara hano iminsi ibiri, ni ibiri twari kumwe n'umubwiza butumwa bwiza Musoni Flavie, twari kumwe na korali Kugana Yesu. Twagira ibihe byiza, ngira ngo abantu bari muri Kugana Yesu murabyibuka. Ni korali yadufashe neza cyane. Ugera hano Rubavu korali Abategereje gufata neza, ugenda wishimye. Twaherukanaga uri umusore none ngo wambaye impeta. Cyane rwose mu mpera z'uyu mwaka ushize nagiriwe ubuntu nza kubona umufasha. Amen. By'umwihariko nka korali mbamo y'umuryango irabyitabira ibigira ibyabo, akaba ariyo mpamvu ubu ngubu mfite umufasha ndetse n'umwana. Oh, amen. Eric, One Voice 27 ni igikorwa wumva ute kuri wowe, ucyumva ute mbere y'uko korali cyumva? Ubu ngubu nk'uko bimeze, urabona abantu benshi bagiye basa naho basaya mu byaha, by'umwihariko nk'urubyiruko n'abandi batari bakuru cyane, kandi nka korali cyangwa nk'umukristo tukaba dusabwa kugira ngo dushakishe abazimiye cyangwa dushakishe abantu bagiye baca uruhande kugira ngo tubagarure. Ariyo mpamvu twafashe umwanzuro kugira ngo dutegure ivuna nk'iri, noneho nibura aho twasabwaga kugira ngo buri muntu umwe azane undi muntu nibura agarura kuri Kristo, kugira ngo dufatanye kumenya ubwo butumwa bwiza, kugira ngo nibura tugire abo tugarura kuri Kristo. Nk'umuntu ushinzwe itumanaho muri korali, n'ibihe byari bimeze bite? Uri kubwira buri muririmbyi, uri kumwibutsa buri muririmbyi buri inshingano afite, buri muririmbyi inshingano afite, ufatanye n'abayobozi bandi mukorana uyu murimo, n'ibihe byari bimeze bite? Byari byoroshye cyangwa byari bigoye? Mbere tubitekereza twatekerezaga ko bigoye. Yego. Ariko tukimara gufata uwo mwanzuro ko tubigiyemo, twashimye ko buri muririmbyi wese yabigize ibye. Yego. Noneho ku buryo wabwiraga umuntu icyo umubwiye, akaba ari cyo akora kandi akagikora nk'iki. Yego. By'umwihariko twagize abaririmbyi bashya, ariko nabo baje bafite umurava wo gukora umurimo bari basanzwe tugiye gukora. Baradufasha bigenda neza, aribyo byatanze uyu musaruro mwabonye w'abantu barenga 100. Yego. Mu bigendanye no kuri platform mwitwaye mute, n'ibihe byari bimeze bite mu mikorere yanyu? Hari abo wagombaga guhamagara, ariko hari n'abo udafitiye nimero, ubwo ni babandi batuye i Kigali, abatuye muri Canada, abatuye Amerika, abatuye mu karere ka Burera, abatuye mu karere n'ahandi byari bimeze biti? Ibyo twarabitekereje, dutekereza ko hari abandi bantu bakeneye ubutumwa bwiza, bakeneye kumva n'umubwiriza dufite n'ibibwirizwa ari gutanga. Bituma dukoresha amaplatform agiye atandukanye, aho twakoresheje live kugira ngo abantu bagende bakurikira ubutumwa bwiza, ku buryo yaba amateraniro ya mu gitondo, yaba amateraniro ya nimugoroba, yose yagendaga aca live kugira ngo abantu bose bakomeze kugerwaho n'ubwo butumwa bwiza. Kandi twabonye bigenda bibyara umusaruro, nubwo amateraniro yatangiraga kare nka mu gitondo, ariko wasangaga abantu bari kuri live ari benshi kandi bakeneye kumva ubwo butumwa bwiza, bakajya tukajya tubona komenti zitubwira ati turabakurikiye, ibintu bimeze neza, mbese ukabona ko nabo babyishimiye cyane. Eric, dusoza, ni iki kiri imbere mu bategereje tugomba kubategerezaho nanone? Ikiri imbere turi gutegura ubu ngubu ivuna risa n'irisoje, ariko hari ibindi bikorwa twari dusa naho twacumbitseho, harimo kugenda dusohora indirimbo 2 cyangwa 3 buri kwezi. Ubwo ibyo bikorwa tugiye kugira tugiye kubicumbura, ariko tukaba turi gutegura n'ikindi gitaramo kiri imbere. Yego. Kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze waguke. Yego. Mu byo twaganire gato cyane, reka mvuge ngo yanosheyeho, ariko nk'umuntu ushinzwe itumanaho ububizi cyane, hari ibikorwa bibiri yambwiye. Hari igikorwa cyo kujya gusura abarwayi kwa muganga, hari n'ikindi gikorwa cyo kujya kureba abari mu igororero.
birumvikana irya hano Rubavu cyangwa se n'ahandi, ni igikorwa gipanze giti, mukitubwireho kugira ngo n'abakunzi banyu bari hirya no hino nacyo bakimenye. Twatekereje nk'abantu baba kwa muganga, mwese murabizi haba harimo abantu bamwe na bamwe batagira ababafasha cyangwa ababageraho. Twatekereje ko abo bantu tugomba kubageraho kugira ngo tugaragaze n'izo mbuto tweze, tuzigaragarize n'abandi bari aho hantu kwa muganga, kugira ngo nabo nibura aho bazajya baba baryamye abatari bataha bajye bakomeza gushima Imana, bibuka ko n'itorero ry'Abadiventiste cyangwa na korali muri rusange hari umurimo bakoze banabagezeho. Tugeze mu igororero naho turi guteganya kugerayo bitari kera cyane, turi guteganya kugerayo naho hari abantu baba bakeneye ubutumwa bwiza, bakeneye kugira ngo bazamare kugororwa baza bari mu murongo mwiza mugari kandi ushima Imana. Akaba ariyo mpamvu twatekereje icyo gikorwa cyo kujyayo igihe turaba dusoje amavuna no kujya kwa muganga. Eric, reka tubashimire cyane, ngira ngo hari ibyo bikorwa byose Imana nidushoboza tugomba kuba turi hafi yanyu kugira ngo tumenye ngo byagenze gute. Murakoze Kwiringira TV, Imana ibahe umugisha. Ibutsa abantu platform zanyu muri gukoresha uyu munsi wa none kugira ngo abari kudukurikira n'abandi bazadukurikira byibuza bagiye kuba following. YouTube turayikoresha, ni Abategereje Family Choir Gisenyi. Dukoresha na TikTok nayo turayikoresha, nayo ni Abategereje Family Choir. Instagram nayo turayikoresha, ni Abategereje Family Choir. N'izindi mbuga turi kugenda tubinyuzaho muri rusange, ndetse na Facebook. Reka tubashimire Eric, Imana igumugisha. Namwe murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Abasuje nanone aho muri hose, Imana ikomeze kuba umugisha. Turagusuje. Yego, nanjye ndabasuhuje. Meze neza? Meze neza. Amazina ni Mutoni Solange, ndi umuririmbyi wo muri korali Abategereje, nkaba nshize bya mwuka muri korali. Bya mwuka cyangwa se by'umwuka. Nibihe mumaze ibyumweru bibiri mu mavuna, n'imisi 14 15 gutyo, nibe byari bimeze bite? Tubwire uko mwabiteguye, byaranzwe n'iki nk'umuntu ushinzwe iby'umwuka, cyane ko ari nawe wari ubikuremo, nubwo wari ufatanyije na communication, ariko wari ufite ipfundo rikomeye, wari uhambiriye ipfundo rikomeye cyane muri kino gikorwa. Umuntu ushinzwe ibya mwuka muri korali, n'ubundi igikorwa cy'amavuna ni kimwe mu bigize ibya mwuka. Nka korali Abategereje baricaye batekereza uburyo bagomba kugarura abantu kuri Kristo kandi bakabagarura icyarimwe. Dutekereza gukora igikorwa cy'amavuna nk'iki ngiki mwabonye uyu munsi wa none. Kubw'ibyo rero turabanza dushimira Imana mbere na mbere ko icyo twagambiriye nka korali nk'abana b'abantu kandi Imana yagisohoje nk'Imana, turayishimye. Uko byagenze rero, abantu baritabiriye, twagize abashyitsi benshi, twagiye kurarika ahantu hatandukanye. Umusaruro wavuyemo namwe uyu munsi mwawubonye, twabatirishije abantu barenga 100. Twavuga ngo Imana yacu yarakoze, yadukoresheje ibikomeye, yahabwa icyubahiro. N'abantu 100 birumvikana, harimo abaririmbyi, harimo abadiyakoni, harimo abakuru b'itorero. Nk'umuyobozi ushinzwe iby'umwuka, mugiye kuba managinga mute kugira ngo ejo bundi nejo abantu muzamwe mubafite? Ntabwo korali yabatirishije abantu gutyo gusa ngo ihita ibata. Dufite ahantu twabanditse, tuzagenda tubakurikirana n'ubundi ni bamwe, kuko ni korali yacu yabatirishije, nubwo dufatanije n'itorero, ariko tuzagenda tubasura, tumenye uko bimeze, tumenye ukuntu bagomba kuza. Kandi ntabwo birangiriye ahangaha, ubwo nka korali dufite igikorwa n'ubundi cyo gukomeza kubagumana, tubigisha, turushaho kubasobanurira itorero ry'Abadiventiste uko rikora ndetse n'uko Imana yacu ikora, cyane ko mu benshi twabatirishije ntabwo bari Abadiventiste b'umunsi wa karindwi, ni abaturutse mu madini adukikije hirya no hino. Dufite rero gahunda yo kugenda tubigisha, tukarushaho kubaba hafi uko bishoboka. Umwana uvutse vuba rero akenerwa kurerwa agakura, ni muri ubwo buryo tuzababa hafi natwe. Nabonye harimo n'umunyamahanga. Yego. Mwaganiriye? Ntabwo twabashije kuganira, ariko turi buze kumuganiriza. Okay. Twabonye umwanya. By'umwuka, ndagira ngo utubwire ibanga. Hari korali zivuga ngo ari ibanga mu gusenga, sinzi ndi hari korali imeze ivuga ifite indirimbo yitwa gutyo, ariko ibanga riri mu Bategereje ku kigendanye no gusenga. Twamenera andi makorali, yego era ntabwo twakimena inda twese,
ariko iby'umwuka gusenga bibaho kugira ngo dufashe n'abandi. Ni irihe ibanga abategereje dufite twasangiza bagenzi bacu bari hirya no hino? Iryo banga riva mu gusenga. Korali abategereje twavuga ngo bararisogongeye, tugira ibihe tugira nka korali byo kwiherera tukiriza ubusa tugasenga. Nararikira izindi korali zidukikije hirya no hino mu gihugu cyangwa hanze yacyo, gusenga harimo imbaraga ikomeye. Nababwira ngo bafate ibihe bagennye nk'umuntu ushinzwe ibya mwuka, mfite icyo nungukiyemo. Nubwo ari njye ubishinzwe ariko n'abandi baririmbyi bose turafashanya, ariko ibanga dufite rikomeye nuko dufata ibihe byo gusenga tukajya ku mavi hari imbaraga ikomeye. Yego. Muri kora habamo ingeri zitandukanye. Harimo abakunda Imana, harimo abakunda kuririmba, harimo abakunda gusenga, harimo abatabikunda. Nk'umuntu ushinzwe icyiciro cyo gusenga muri korali, ibyo bintu bimanaginga gute kugira ngo byibuza baba nubwo batakunda ibintu kimwe ariko bisange hari icyo bahurijeho? N'ubundi nk'uko bisanzwe ntabwo twahaye impano imwe, ni na Bibiliya irabitubwira. Hari ukunda gusenga, hari ukunda kuririmba, hari ukunda gufasha, hari ukunda gutyo impano zimwe, ariko twese nubwo tumeze gutyo dutandukanye dufite impano imwe iri hejuru. Icyo kintu navuga ko gifasha korali abategereje cyane, tugafashanya ntitugorane, wa wundi uzi gusenga bakamuha umwanya akabasengera, twese tugafashanya, bazi kuririmba bakaririmba, nk'uko twese ubu mwami dukorera ari umwe, niko korali abategereje yubakitse. Ingeri zose zirimo ariko twese duhuriza hamwe kubera ko tuzi Imana dukorera. Reka tugushimire. Murakoze nawe ndabashimira. Gahunda ziri imbere nize, hari irindi vuna dutegereje nk'umuntu ushinzwe iby'umwuka cyangwa mugiye kwicara mwongere mu biganiro nk'abayobozi muvuge muti hari ikindi gikorwa nk'iki ngiki, nubwo n'ibindi bikorwa biri imbere nabyo bifite aho bihuriye n'ivugabutumwa, ariko ni nk'irebanga watumenera rindi biri imbere. Umuntu ushinzwe ibya mwuka ntago ibikorwa ari amavuna gusa, uretse ko ntago dutsindiye imbere arahari, ariko dufite n'ibindi bikorwa nk'uko bagenzi banjye babanje babikubwiye. Harimo gusura abarwayi ku bitaro, harimo gusura abagororwa muri gereza, harimo magororero, ubu ni mu igororero, harimo no gufasha abandi batandukanye. Ibyo byose rero tubikora kubwo kubwiriza. Intego yacu aba ari ukubwiriza ubutumwa bwiza. Nk'umuntu ushinzwe ibya mwuka rero icyo ni ikintu gikomeye. Turabasura tukabafasha tukabaha ubufasha ariko tunabwiriza ubutumwa. Yego murakoze. Reka dushimire abari badukurikiye, ngira ngo hari turakomeza tubane namwe umunsi ku munsi. Nshimira cyane mwe mwamaze gusubscribinga, ariko nshimira cyane namwe mufashe uruhare kuvuga ngo reka tujye kuri channel y'abategereje naho tugira ukuntu tuhareba. Imana y'amahoro ikomeze kuba umugisha. Ngiye nitwa Theophile Byusenge, waruri muri bino bikorwa byose, ndakamera nkavuga byose ndabishoboye, nanjye si n'umukozi. Reka rero Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe. Ndabashimiye cyane cyane mwe tubana mwivuga butumwa dukora rya buri munsi, namwe Imana ikomeze kubaha umugisha. Murakoze cyane.